Nkundira umbwirire ukwegera utekagira inka niba mubinyemereye. Mwana wa mama, yenda mabura nujucuka ubwo ndagushoza he, ntabwo nkwaka ndakwakira. Ongera unyakuriza ngabo zirimo za nkanakane, za nkanakana, za nkanakana. Iyo ziguriye atari inzara yazibonanye, iyo ziguriye atari inzara yazibonanye, ahubwo ni ikiringo kugira ngo tuzozereke abanyabigogo. Iyo akunze inka yanga kubimahanga, amacumu zokera zirawugarura. Ye ayinyamure nkora biki? Inka z'iwacu zirimo izikamirwa abasaza zikabarinda gususumira, kandi zirimo zikamirwa ababyeyi ikaba zakibye. Inka z'iwacu zirimo zikamirwa abasore bagasa n'uwo twaje gusarura arakarama, kandi zirimo zikamirwa abakobwa zikabarinda kugumirwa. Twaramubengutse, ziri mu rwerombo rwa Mpabuka, yemwe. Ejo bundi ukwezi kwigiye kw'ijuru, nanjye nibira mu iriba, none amazi yateye ishashi guteka, rero imenera abahira amabere yayibanye injonga, none inshuzi yazingabye mu biganza. Cyuri inka muhungu uzaragwa inga, candi inka mukobwa uzaraga umuga. Mu isasiro ry'amashashi, mw'iragiro ry'ubugondo, uzahakurwa n'uwasona nyoko. Sandaje hanze ndeba mu nzu zindaza butunda, ntabuze akara niyo yangaye kugisha nabiraraye. Ayibambe nzikundira ko zirera abana zikunganira ba nyina. Yewe, intogatoga ntibananze kuziragira. Inka z'iwacu ziragira hatoshye, ntikamwa nka za zindi ngo donyi donyi donyi, cyangwa ngo ikamwe nyugu nyugu nyugu. Iyo ninikije ikamwa ngo shuru shuru shuru, natega ugutwi ku gicuba nkumva ngo dumuri dumuri. Ubwo nanjye nkizerwa nkavuruganya nti vurugu vurugu vurugu. Nuko. Nshuti mutahira. Icyo nkundiriza iwacu nziragira hatoshye, nacyura nkavuruganya nk'uko bivuze, zijya kumera nk'iz'iwabo wa mugabo. Unkundira ducutse kuko ikirere kirenda kurira, kandi icyo ngukundira twararagira nyurabizi wa mugabo. Murakagira Imana. Mutanjura zahagaze mu ngambi gateza kurusha mbingo aho yatashye ngo abaporosho batwaye nibatwarika umusemo w'urukundo. Imfizi zabonye zisizana zisanga, nanjye nayibonye kumbura umuhondo. Nyemerera nyemerera ibyuma bya mukotanyi kuko zitaraga irwana gatahonyera rwo mu karizo. Tuyiha irabagirana, tuyiha ibyera by'ibyatsi, tuyiha ibyambarwa by'imiringa, tuyiha umwanzi iramwirenza, tuyihaye umwana iramwirera. Databuja rero munkundire bahimpuyo, singutoza kuyikoresha, sinagutaze kuziragira, maze umpe icyo wamenyereje abatahira bawe. Maze rero umutahira ukomeze rero ujye uzibugabugabo uziragire neza, zijye zikamwa, gukomeza gukamwa Nuko nuko. Nk'uko wabivugaga mu kanya. Nuko nuko. Zitari dondi dondi. Maze rero umukozi agirwa n'intende n'umutumba agirwa n'ibondo. Akira rero ukomeze usubire mu rwuri, ukomeze uziteho, ntucukure ibijumba ariko by'abandi. Urakoze mubyeyi mwiza. Hanyuma nshuti dutaramanye, sinabura gusoza iyi nkera nashimiye yaduhanze. Iyo Mana niheza duheza rya tukeza, yadusiga tugasa neza mbese nk'uko ukwanyu, yatwambika tukaberwa nk'abariya bageni. Iyo Mana nayo ishobora byose, iyo Mana mwayimpera amashyi n'impundu. Mubyeyi mwiza, nkunda ko inka zora zitwa iz'Uwiteka, zikaba izanjye ziri mu rwuri, bazishimye zagiye mu zindi. Hanyuma reka nce bugufi nkorere mu ruhanga rw'uruhehemure, maze nsubire mu rwuri zitambura zikarumanya. Ikoramo n'ubugira gatatu n'abapfumu barapfusha kandi baragura. Nuko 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 nuko, reka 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 tuzicutsa tuzicutsa tuzitara turutikanga impuruze impundu zageze iwacu Nyagatare. Nataramanya na murwanashyaka, nganiriye neza ndagabana ngabira bihogo na musengo icyo ndavuruganya nunga amata n'amaguru. Guma, guma. Zageze ku iriba rya Kindombo, zirebye umusaza yakubakubye nyiramwiza zimutera urwara, ziravuga ati niya murwanashyaka igeze rwara kuko zakundiwe n'ikirere. Barazirebye bagira ngo ni ndundi ku mugongo, kandi ni inyarwanda gusa gusa. Ikivuye kigeze ntabirigeri zigenda imbere, niyo utabura n'ubwiza bwirangirije ku mubiri. Iyo nimwe muzabura akagira Imana. Mubyeyi mwiza, akireba nyakubyara rero, mubyeyi nkunda kandi wantoje neza, cyurirwa amashyo. Iyi ni inkwe y'inka zawe, inka zageze mu zindi, murakabyara. Ariko si cyo ngo ahabera imvura nta amazi ampaye amata, menye icyo nkunda, amazi nzanywa naruhamye. Munkundire kugira ngo nibwirize imfura sinanagasigaye. Amazina yanjye nitwa Tuyishime Jean Dodi. Ya Murwanashyaka Rugendo bavuga imbaraga, umusore usoretse ubutwara amaboko ya Rwangaza atajya mu nzira rwambere. Agasore gato gato gafite mu nda nk'imodoka kavutse ku rutozi, ndikirimiza butaka mfukamye yacika icyobo. Ndi umugabo w'umugore wanjye, aracyari wabo, tuzajya kumuzana. Mubyeyi rero urabizi sinavira mwana, nagezeyo ibyiza byagiye mu bindi, nkundira ngaho menyera ikinkwiye, nkorera ku ruhanga. Ye, bavuga ko izi wayo zikamwa doni iwacu zikakamwa vurugu vurugu, umukobwa waryoye inka zayigaramira. Yego sha, maze rero ni umugisha wa kibyeyi rero, ariko nanone ntabwo wagenda utagira intenge. Ukomeze mu rwuri, ukomeze utyo. Ntugasitare mubyeyi mwiza, ndatujyana twose n'abapadiri ntibajya basiga amaturo mu kiliziya. Iye nimumureke agende, rubanda rugira yabo we. Nimubure baragiye. N'inka zimujyanye, rubanda rugira yabo we. Nimubure baragiye. Kandi turamujyana, rubanda rugira yabo we. Nimubure baragiye. Itata y'amaye agakenyero, nyenyeza amawe nigendere, barumuna banjye bamerekeza iwe, rubanda rugira yabo we. Nimubure baragiye. Namwe muragakunda, rubanda rugira yabo we. Nimubure baragiye, yewe urumve turamujyanye, rubanda nimubure baragiye. Kandi nanjye nsubiremo, rubanda rugira yabo we, ibisigaye ni ibya.